ni ukuvuga ngo kategori ya kabiri cyangwa kategori ya kabiri ni manager of the month cyangwa umutoza witwaye neza kurusha abandi mu kwezi kuzaba gushije uwe akazaba ahembwa ibihumbi 300 nagari guhemba ahubwo ni ugushimira yarajya abona award ariko akabona n'ishimwe rya ibihumbi 300 kategori ya gatatu ikaba save of the month iyo bijya kuba goalkeepers iyo nawe azajya areba ibihumbi 300 hanyuma iya kane ikaba ariyo goal of the month nayo ikazajya ibona ibihumbi 300 sinzi niba byumvikanye neza iby'ukwezi yego hanyuma ukuntu iby'ukwezi amatora tuzajya dufite amatora ubwoko butatu cyangwa categories eshatu z'amatora ariko tugiye gutangira na categories ebyiri ni ukuvuga ngo hazaba hariho social media voting aho tuzajya turaninga abitwaye neza ababaye nominated bajya ku mbuga nkoranyambaga noneho abafana ba ruhago bagende batora abo bantu noneho tubashyikirize pano hazabaho na pano nayo noneho ifite amajwi ku buryo nitubikusanya byose hamwe tuzaba noneho tumenyesha uwabaye umukinnyi w'ukwezi cyangwa umutoza w'ukwezi cyangwa sebo y'ukwezi cyangwa igitego cy'ukwezi hanyuma at the end of the season dufite competitive categories 9 ari nazo wenda zifite akabaraga category ya mbere izaba ari top scorer cyangwa golden boot winner aho azajya ahemba miliyoni 3 hamwe na award hanyuma play of the season nawe azajya abona miliyoni 3 zizana na award then playmaker of the season we abone miliyoni 2 hakurikireho goalkeeper of the season cyangwa golden glove award izajya izana na miliyoni 2 nayo hanyuma manager of the season cyangwa umutoza wa season we abone miliyoni 1 n'igice nena young player of the season cyangwa umukinnyi mutoya kurusha abandi mu myaka iyo season we azajya abona miliyoni hakurikiyeho na goal of the season izajya ibona award hamwe na n'ibihumbi 750 nena main team of the season aho tuzajya duturanya abakinnyi 11 mu mwanya wose kuva kuri goalkeeper kugeza kuri number 11 hamwe n'umutoza ubwo ni team of the season iri hamwe iyo izajya ibona miliyoni 300,000 ubwo ni ukuvuga ngo bazajya babigabana kategori ya nyuma ni referee of the year muri referee of the year ni ukuvuga ngo umusifuzi witwaye neza kurusha abandi nawe azajya abona miliyoni mu buryo bwo kumushimira kuba yarayoboye umupira cyangwa ruhago yacu neza n'amacyakubiri ndumva mu ncamake award niko zimeze